Yesu ashimwe. Shalom shalom. Turi hano mu itorero ry'impinduka muri Kristo, Impact for Christ Ministries. Tuje gushima Imana, tuje guhamya iby'Imana yadukoreye, imirimo yayo, nk'uko muri Zaburi 44 babitubwira, uko twumvise ngo iby'Imana yakoreye abasokuruza bacu. Natwe rero uyu munsi turi kumwe n'umubyeyi wifuje gushima Imana ibyo yamukoreye muri iri torero, ikoresheje abashumba bo muri iri torero, ikoresheje n'ibindi byose. Araza kutubwira amazina ye, utwibwire, hanyuma ukomereze utubwire iby'Imana yagukoreye kandi wifuza kuyihamiriza no guhamiriza imbere y'itorero n'abantu bose. Yesu aguhe umugisha. Amen. Amen, amen. Ndashima Imana aho nicaye aha. Amazina yanjye nitwa Musanabera Dorothea. Nageze muri iri torero rya Impact for Christ Ministries mu mwaka w'2019. Narigezemo mu by'ukuri mfite ibibazo, mbabaye, ndemerewe, mfite umuzigo ukomeye, mfite agahinda kenshi. Ntekereza ko n'uwambwiye kuza kuhasengera yabonaga ibibazo mfite. Naraje rero ndakirwa muri itorero kuriwe na Profete Philippe Banda, mpagirira ibihe bikomeye byiza. Ndasenga, nganira n'abapasiteri, Pasiteri Bizure Elias, mubwira ibibazo byanjye byari byinshi, ariko hari nk'ibyari ibyangombwa byarutaga ibindi. Aransengera. Mu kibazo gikomeye nari mfite ikibazo cy'umwana wagiye kwiga hanze. Tugezeyo bambwira amafaranga, numva amafaranga ni menshi cyane, numvaga ntayabona. Bambwira kugira ngo arangize ngomba kwishyura nk'ibihumbi 30 by'amadolari. Habaho kubiganiraho, ariko musigayo ndaza ntazi icyo ngomba gukora. Mbega byari ukuvuga ngo ari igihembwe kimwe, kuyo twari twishyuye make nk'ibihumbi 10. Bambwira ati nibirangira nzahita nitangira. Nanjye ndaza. Ubwo rero murumva ko nari nihebye. Yego. Nari mbabaye. Maze kugera aha mbibwira pasiteri, aransengera, nanjye ndasenga. Ariko igitangaza nababwira abantu b'Imana, Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Amen. Ibitangaza ntasobanukiwe, ntari nzi uko bizagenda. Mperuka ayo mafaranga natanze, umwana wanjye ubu yararangije kwiga, nta n'igiceri nongeye gutanga. Amen, amen. Masters yarayirangije, nta rundi rufaranga nongeyeho. Ndashima Uwiteka, Imana yanjye yagutyo. Tuyahe icyubahiro. Uwo ni umugogoro nari nikoreye, sinaryamaga, sinasinziraga. Uwiteka arabikora, arabirangiza. Icyo ndagihimbaza Uwiteka, Imana yanjye ishyirwe hejuru. Amen. Ihoreho iteka ryose, uko yabayeho yakoze, uko ikora izahora ikora iteka ryose. Amen. Ndongera gushimira Uwiteka ko nageze narwaye. Mu by'ukuri ndwaye indwara numva umubiri wanjye utameze neza. Ariko murabona ko mu myaka 3 nigiye gushira meze neza, numva nta kibazo mfite. Wumvaga urwaye ibiki? Numvaga ndwaye, bambwira ko mfite ibintu bya cholesterol mu mubiri, kandi nkumva naniwe, nkabyiyumvamo. Ariko ndashima Uwiteka. Neje ubundi turi Lubumbashi, mu byifuzo nabishyizemo, ariko kuva twavayo numva bya bintu byanjyaga bitangira kuba. Amen, amen, haleluya. Ndongera gushima Uwiteka ko nubwo harimo icyo kibazo cy'uwo mwana, ariko numvaga n'umutima wanjye nta mahoro. Numvaga nta mahoro, nkumva mbuza amahoro, nkumva sinzi uko nabigenza. Ariko Uwiteka ndamushimira ko ambera umugabo, n'umugabo wanjye na se w'abana banjye. Amen. Kandi arabanyereka buri munsi, uko bucya uko bwira niko mpora mbona ibyo ankorera. Rero mbana n'Uwiteka mu nzu, niwe mugabo wanjye,
niwe nshuti yanjye, niwe muturanyi wanjye, niwe mwana wanjye, niwe byose. amen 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 Itorero ryampaye umunezero no kuri ndanezerewe. Niyo hari akantu kambuza kuza gusenga bafite ikibazo, numva narabohotse pe, mu mutima narabohotse. amen ndabibabwira narabohotse, nta kintu kikimfashe, narabohotse. yego cyane. Ndashima Uwiteka. Uwiteka ahabwa icyubahiro, Uwiteka ahabwa icyubahiro. Imana, ikibazo wari ufite cyo kubura minerivare y'umwana birahangayikisha, kandi wari umusize no mu kindi gihugu, utari buvuge ngo urajya no kumukurayo byoroshye. Imana rero ni Imana iduha ibyo dukeneye byose, nk'uko yabibwiye Aburahamu ati ndi Imana itanga. Jaira, yakubereye Jehova Jaira cyane. Uwiteka ntatubeshya, Uwiteka aradutabara, amen amen, aradutabara atubwira ati mukomere ndi kumwe namwe, kandi akabikora akabyerekana. Waje unaniwe cyane uhabonera amahoro, yaguhaye ya mahoro. Numvaga ndemerewe kubwo urumva ifite ibibazo nk'ibyo by'abana, n'ibyo ukora ukabona bitagenda n'ibiki, ariko ndashimira Uwiteka ko kugeza ubu ngubu Imana ibyo kurya nijoro, ku manywa na nijoro, nkanasagurira n'abandi. Amen amen, nkashobora gufasha n'abandi. yego yego, ndabishimira Imana. umugisha wawe umutima sinawugiraga wo gutanga. ntabwo nawugiraga. ndongera no kuvuga ikindi kintu nacyo cyankoze ku mutima. Ubwo twari Lubumbashi, Prophet yatwigishije byinshi, gusenga, kubabarira n'ibindi byinshi, ariko ikintu cyankoze ku mutima ni ukubabarira. Ni ukuri nari mfite ikintu cyambabaje, sinsinzire, kavuga nabi, bikangora, ariko nshimira Uwiteka ko numva nabohotse, nababariye wababariye uwo muntu. Ikimenyimenyi nagiyeyo, nubwo tutabonanye ngo mbimubwire, ariko ntasanze abana, ariko nizera ko ibyo nakoze numva umutima wanjye warababariye, nta n'umuzigo gifite. Amen amen. Prophet yatwigishije ko kubabarira umuntu wakugiriye nabi ni ubukristo, nibyo Imana idusaba buri munsi, kutubwira ngo no mu isengesho rya Dawe uri mu ijuru ngo utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuye. Ni ukuvuga ngo iyo ubabariye ntabwo uba uruhutse gusa wowe, ahubwo none uba ufunguye n'imiryango y'imigisha yawe. Biri no mu bintu yatubwiye tugomba kwitondera uyu mwaka, kugira ngo imigisha yose, profesi zose yaduhaye umwaka ugitangira zizasohore, no kubabarira birimo, no kwizera. Wagize ukwizera gukomeye, nanjye ndishimye cyane kuko ubona unezerewe mu mutima. Imana niyo yonyine itanga uwo munezero. Bibona buri munsi uko bukenda bibona. Amen amen. Ariko uzi kubona nta wundi muntu ushobora kuganyira, ukaganyira Uwiteka akagusubiza, ibintu byose bikagenda neza. Haleluya. Amen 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 amen. Abakristo rero barimo kukumva, cyangwa se abantu baremerewe nk'uko waje hano uremerewe, wabagiriye ihe nama, wababwira iki, ikigukomeza buri munsi, icyagukuruye, kugira ngo nabo bigireho ku byakubayeho, bumve ko nk'uko n'abari abantu Imana yakugendereye nabo yabagenderera. Rero inama nabagira ni ukuri, uru rusengero rufite Imana. Amen. Rufite Imana iruhura, nicyo kintu cya mbere nababwiye. Amen. Uru rusengero uraza ukahabona Imana ikagutura imitwaro wikoreye. Yesu Kristo, ukavuga uti Yesu Kristo nguhaye imitwaro yanjye, yikorere, akayikorera koko. Urusengero rurimo Imana. Rero mwa bakristo mwe mukomere kuri uru rusengero, murugumemo. Dufite abapasiteri beza, bose uko bangana murabazi, ni abantu beza, bumva umuntu bamwegera bakamusengera. Intwaro rero nge nta yindi nagize,
nuko bamfashije mu by'ukuri baramfashije kuko njye nta mbaraga nari mfite zo gusenga bivuga ko ntasengeraga ahandi ariko imbaraga nkimara kugera imbaraga nagize mu gusenga nk'ubu sinshobora kuryama ntasenze kandi mbere sinabigiraga bivuga ko mbere se sinasengaga ariko ubu ndabikora ni ukuvuga ngo hamwe no gusenga no kwizera Uwiteka ko imitwaro yawe yose agiye kuyigutura no kwizera abapasiteri bawe bagusengera ububwiriza byose bakabyumva ni intwaro ikomeye niyo numva yampaye amahoro n'umutima. Amen. Turagushimiye cyane rero ko ufashe uyu mwanya wo kubivuga. Imana ibiguhera umugisha kandi Imana ihe umugisha ijambo ryose ryasohotse mu kanwa kawe bizafasha abandi kandi ikomeze ikwigaragarize mu izina rya Yesu Kristo. Yesu aguhe umugisha.